dore inzu nziza tubazaniye igurishwa. Iyi nzu iherereye Kabeza Kicukiro. Iyi nzu ni nziza cyane. Ubu ngubu tugiye kubanza kuberekamo imbere ndetse no hanze turabahereka. Ubu ngubu tugiye kubereka kandi mubare nanjye kugira ngo mubone ubwiza bw'iyi nzu. Ghana Raissa, Rio Easted. Ghana Raissa, Rio Easted. Ghana Raissa, Rio Easted. Ghana Raissa, Rio Easted. Ibibanza byiza, amazu meza, ni muri Raissa, Rio Easted. Ibibanza byiza, amazu meza, ni muri Raissa, Rio Easted. Nitwe tuguha ikibanza cyiza, ugatura neza ku giciro gito cyane. Niba ufite umutungo wifuza kugurisha, Ghana Raissa turagufasha. Inzu zigurishwa n'izikodeshwa n'ibibanza byiza, byose turagufasha. Wifuza apartment nziza yo kubamo, Ghana Raissa, Rio Easted. Nizere ko wabonye ino nzu ari nziza cyane. Iyi nzu ni nziza, iherereye Kicukiro hano Kabeza. Ino nzu ifite ibyumba 4 ndetse na dushe enye. Iyi nzu ifite salo ndetse na saramanje na pisine. Iyi nzu ni nziza cyane. Reka tubane mbere ukuntu ino nzu imeze. Reba hano kuri gate ukuntu hameze neza cyane, hafite amabara meza, hafite ukuntu hinjira hasa neza cyane, ndetse ifite n'ukuntu yubatse neza. Iyi nzu mbibutsa ko iri kugurisha miliyoni 180 ndetse harimo n'ibiganiro. Iyi nzu reka dutangiye tureka ukuntu parikingi yaho imeze. Inzu hajyamo imodoka ebyiri kandi ziparitse neza cyane. Uri kubona ukuntu ari heza cyane hano muri parikingi, ndetse hafite ukuntu hashashe neza, hagaragara neza. Imodoka yawe nta kintu yawe. Tugiye gukomeza tubereka ukuntu n'imbere hameze, ndetse no imbere ya salo. Ndabizi neza ko uri buze kuhakunda. Mbere y'uko tujya muri salo cyangwa se tujya kureba uko mu nzu ino nzu yacu ukuntu ari nziza cyane, reka tubone tujye kubereka hejuru muri rooftop, ahantu umuntu yicarira akumva akayaga, ndetse ahantu heza hari viyo nziza. Okay, iyi rero ni ya rooftop nababwiraga. Uri kubona ko ari heza cyane kandi wanahicara, ni hanini cyane, inshuti n'abavandimwe mwese mwakirwamo. Ahantu heza cyane, wahafatira akayaga, wakumva haba hari viyo nziza, ndetse hari n'amazu meza. Urabona abaturanyi muturanye ko nabo bafite amazu meza cyane. Iyi nzu nizere ko ubwo umaze kureba hanze ndetse warebye n'ahari hejuru wahakunze. Ubu rero tugiye kubereka mu nzu n'imbere ndetse n'imbere ya salo. Hano uri kuhabona ahantu bicara imbere ya salo. Hano ni ahantu heza cyane, ino balkoni nziza kandi ni nini, washyiramo udutebe ndetse cyangwa se n'intebe nini zajyamo. Urabona ko ari umwanya munini, hanyuma ukaganira n'inshuti zawe ndetse n'abavandimwe baje gusura. Rero uri kubona ukuntu hari amabara meza, amabara meza cyane, amabara asa neza cyane, bafite ukuntu bayubatse neza ndetse irasa neza. Ubu rero tugiye kubereka n'imbere ndetse no mu byumba ukuntu hameze. Tuyinjira urabona hano hantu ari heza, ifite ukuntu bashyizeho imiryango myiza ndetse igaragara neza, hafite ukuntu hagaragara neza cyane. Iyi nzu ni nziza cyane. Ubu hano turi ni muri salo. Muri salo ni heza cyane, ni hanini, ni heza cyane, ni hanini cyane, ndetse hafite design nziza. Reba
nk'ahantu ushyira televiziyo yawe uko yaba ingana kose, televiziyo hano yakwirwamo, ndetse ifite utudizayini hano niho ushyira utuntu twawe, ushobora gushyiramo imitako cyangwa se nawe ugashyiramo imitako. Hano haba hasa neza cyane, ni ahantu washyira televiziyo ukabona ko ari byiza cyane. Dukomeza tureba ukuntu hano hejuru hameze, reba ino ukuntu hano hantu hameze, hafite dizayini nziza cyane, amatara meza, ndetse reba amarangi meza, hagaragara neza cyane. Iyo ubireba ubona ari ibintu byiza. Iyi salo ni nziza cyane, ni ukuri ntucikwe n'iyi nzu. Iyi nzu ni nziza cyane, iri ahantu heza, ndetse ifite ukuntu yubatse neza, iri ahantu heza, hari viyu nziza, ndetse mbibutsa ko ino nzu igurishwa miliyoni 180, ndetse harimo n'ibiganiro. Turi gukomeza rero tubereka saramanje. Tugiye muri saramanje, urabona ko ari ahantu heza. Hano hafite ukuntu hagaragara neza, hari dizayini nziza, ndetse ino saramanje ni nini, washyiramo intebe zawe, ndetse intebe zawe uko zaba zingana zose zajyamo. Urabona ko hafite dizayini nziza, ndetse ikintu nahakundiye, umuntu yakicara hano akahita aza ku meza hano muri saramanje. Nizere ko hano wahakunze, ndetse kuko nanjye nahakunze. Ubu rero tugiye kwereka igikoni, akarusho k'igikoni. Umuntu uri muri salo ntashobora kureba mu gikoni, cyangwa se umuntu uri muri saramanje ntashobora kureba mu gikoni, kuko kino gikoni cyacu gifite umuryango, ndetse umuryango uranawufunga. Ushobora kuwufunga kugira ngo abashyitsi cyangwa se n'abantu bari muri salo batareba ibintu guteka, ari abantu batabikunda. Rero urafungaho cyangwa se ukegekaho uri guteka. Reka dukomeze tubereka igikoni cyacu ari cyiza. Igikoni cyacu ni cyiza, gifite ahantu hose ho kubika ibyombo byawe se ibikoresho byawe. Turabona ko ari hanini, reba ukuntu ari hanini, harimo utuntu twinshi, utubari reba ni twinshi, ahantu hose wabika ibyombo ugashyiramo n'ibikoresho byawe bindi bitandukanye. Urabona ukuntu ari heza cyane, reba amakaro meza, ni dizayini nziza cyane, hagaragara neza, ndetse reba amatara meza. Hano ni heza cyane, hagaragara neza, hafite ukuntu ahantu hose hari ahantu wabika ibikoresho byawe, ndetse n'ahantu harisanzuye wateka uhagaze, wicaye. Aha hantu ni heza cyane. Si ngombwa kujya hanze kuko twari tugiye kubera kandi karisho k'iki gikoni, gusa imvura iri kugwa hanze. Hano rero hari umuryango usohoka hanze ujya ku cyumba cy'umukozi, cyangwa se muri akarisho k'iki gikoni. Rero gifite umuryango usohoka hanze, ndetse iyo umukozi avuye guhaha akaza akagaca muri uyu muryango. Hano hanze rero hari inzu y'umukozi, tuwarete, ndetse n'igikoni. Hano hari ahantu heza cyane, kwa kundi umukozi ava guhaha akaza agaca muri salo akajya, ariko hano hari ahantu heza ho guca, ndetse akaza mu gikoni. Hano hanze hari n'ahantu bakinika imyenda. Mbibutse ko ino nzu ifite ibyumba 4, ndetse na dushe tuwarete 3. Ifite salo na saramanje ndetse n'igikoni. Iyi nzu iri kugurishwa miliyoni 180, ndetse harimo ibiganiro. Hanyuma hano tugiye kubereka icyumba cya mbere. Iki cyumba ni cyiza cyane, ndetse icyumba wagira icyo abashyitsi. Icyumba ni kinini, ndetse kigaragara neza cyane, nicyo gifite na dushe tuwarete. Icyumba ni kinini, cyiza, ndetse gifite amabara meza, gifite dizayini nziza, ndetse hagaragara neza cyane. Kino cyumba gifite dushe na tuwarete. Iyi tuwarete umuntu uri muri salo cyangwa se uri muri saramanje ashobora kuyikoresha, cyangwa se umuntu uvuye muri salo agomba gukoresha ino tuwarete, kuko niyo yegereye muri salo. Iyi koridoro mpagazemo itandukanya ibyumba
birimo hano. Harimo ibyumba 3 ndetse harimo n'ibyumba 2 ndetse na master bedroom ifite dushe na toilette yayo. Ubwo rero tugiye gutangira tubereka ibyumba 2 bisangira dushe na toilette. Tugiye guhera kuri iki icyumba. Ni cyiza cyane, gifite ukuntu ari kinini ndetse kigaragara neza cyane. Icyumba urabona ko kigaragara neza kandi gifite amarangi meza, amarangi meza cyane, gifite amakaro meza cyane, hagaragara neza ndetse hafite ukuntu ari heza hisanzuye. Tugiye gukomeza tubereka icyumba cya kabiri aricyo nababwiye gisharinga dushe na toilette. Iki cyumba ni icya kabiri, nicyo gisharinga dushe na toilette. Urabona ko nacyo ari cyiza cyane, kigaragara neza kandi cyisanzuye. Tugeze, iyi niyo toilette bisharinga, urabona ko ari nziza cyane, hagaragara neza, harimo amakaro meza, ni hanini, harisanzuye. Urabona ko abantu babiri bakoga nta kibazo. Aha tugeze ni muri master bedroom, ariko hano hantu ndahakunze cyane. Ibaze ko umukozi ashobora kuza gukora amasuku hano hadafunguye, atarebye no mu cyumba cyane. Iyi toilette urabona ko ari nziza cyane, hagaragara neza cyane, ni nini ndetse hafite design nziza cyane, hagaragara neza ndetse hafite n'ukuntu hafite amatara meza, amakaro meza, ahantu heza cyane. Ni ukuri aha hantu ni heza ntihagucika. Mbibutsa ko ino nzu iri kugurishwa $180,000 harimo ibiganiro. Tugiye gukomeza tubereka icyumba master bedroom. Iki cyumba ni cyiza cyane, hagaragara neza, ni kinini cyane, ni kinini ndetse hafite ukuntu hafite design nziza. Ni ahantu wabika imyenda yawe, ni hanini cyane, ni hanini cyane, wabikamo imyenda myinshi cyane. Imyenda yawe ni ahantu yabura ijya. Urabona ko no hejuru harimo ahantu wabika amavuta, utuntu wabikamo ndetse hagaragara neza cyane. Ndetse urabona ko kino cyumba gifite ukuntu ari kinini cyisanzuye. Urabona ko kino cyumba ari cyiza cyane. Ababyeyi bacu bagomba kuryama ahantu heza, cyangwa se undi muntu ugomba kuryama hano aba agomba kuryama ahantu heza, kuko hano kino cyumba ari cyiza cyane. Nakwifurije kubona izo nzu. Ese we tumaze gutembera ino nzu ndetse twayizengurukanye, sinakwitsa ahantu hose, nakwitsa ibintu byose bimeze. Ino nzu hari ikibazo. Ino nzu ni nziza cyane, hano Kicukiro Kabeza. Ino nzu ni nziza, iri ahantu heza, ifite abaturanyi beza nabo bafite amazu meza, ni karitsiye nziza, ni nziza cyane. Nuko idakwinginze inzu niye gucika. Iyi nzu mbibutsa ko ifite ibyumba 4 ndetse na dushe na toilette 3, ifite igikoni ndetse na saramanje na salo nini nziza cyane. Mbibutsa ko iri kugurishwa $180,000 ndetse irimo ibiganiro. Iyi nzu ni nziza, uyikeneye wawe uhamagara kuri iyo nimero ubona kuri screen yawe, cyangwa se ukatwandikira. Murakoze.